Yesa shimwe Benedata bahayikaze kugira ngo tuganire ku ijambo ry'Imana ijambo tushakuvugaho no mu ijambo ry'umusaraba umusaraba wa Yesu umusaraba utwegereza Imana umusaraba utwunga n'Imana umusaraba utuma duhabwa icyicaro cyacu rero ngira ngo agakiza kacu gashingiye ku musaraba singira ngo ariko nibyo rero umusaraba ni ikintu cyangombwa tugomba kumenya kandi tukagaciro reka dusenge manigira neza mana ishobora byose ndagushimiye ngushimiye uyu munsi ngushimiye mana uyu munsi masaha tugezemo wabanye nazwe kuva mu gitondo n'uburi kumwe natwe Mana tujye kuganira ku ijambo ryawe ijambo rito ariko ijambo ry'akamaro turagusaba ngo ubane natwe mana utwumvishe udehe kuvuga ibyawe kandi udehe kumva uko ushaka ko bitubyumva icyubahiro ikuzo n'ibibi byawe ku bwa Yesu Kristo umwami wacu amen amen rero turashaka kureba umusaraba ukuntu Petero yawuvuze kadusome igice Petero wa mbere igice cya kabiri kuva ku murongo wa 24 dusome 25 aravuga ngo ubwe yikora ibyaha byacu mu mibiri we abibambirwa abibambanwa ku giti kugira ngo dupfe ku byaha duhere ko tubeho ku gukiranuka imibyimba ye niyo yabakijije kuko mwari nk'intama zizimiye none mukaba mwaragarukiye umwungeri w'ubugingo bwanyu ari we murinzi wabwo kadusubiremo Petero wa mbere ibice bibiri umurongo 24 ubwe yikoreye ibyaha byacu mu mubiri we abibambanwa ku giti kugira ngo dupfe ku byaha duhere ko tubeho ku gukiranuka imibyimba ye niyo yabakijije umurongo 25 kuko mwari nk'intama zizimiye none mukaba mwaragarukiye umwungeri w'ubugingo bwanyu ari we murinzi wabwo amen umusaraba wa Yesu ni ryo shingiro ryo kwizera kwacu umusaraba utwereka urukundo Imana idukunda kandi turi abanyabyaha ukuntu Imana ikunda umunyabyaha umusaraba niho aho urukundo rw'Imana ruhura rugahorana n'ubutabera bwayo aho urukundo ruhura n'igihano none akavamo ikintu cyiza urukundo rugatsinda igihano kumenya uko Imana ikunda abantu ntabwo ushobora kubimenya neza utumvise icyakozwe ku musaraba kuko umusaraba nicyo kimenyetso tugaragariza ukuntu Imana idukunda ukuntu Imana itwitangira ukuntu Imana iduha agaciro rero umusaraba niwo watuvanyeho igihano kuko twariho igihano kuko ngo ubwe yikoreye ibyaha byacu mu mubiri we abibambanwa ku giti uwe yikoreye ibyaha byacu mu mubiri we ngo abibambanwa ku musaraba urumva ku musaraba niho habonetse igitambo cyangwa igihano cyahanywe kubera ibyaha byacu Satani yanga umusaraba cyane kuko Satani yatsinzwe n'umusaraba niho hari ikintu Satani yanga n'umusaraba kugira ukuntu yanga umusaraba ni uko yemeza abantu benshi ntibaha agaciro uwo musaraba wa Yesu kuko azi icyo umusaraba wakoze ntashaka ko abantu bawumenya ntashaka ko abantu bawuha agaciro ntashaka abantu kuba witaho bagasa nabo wibagize naho ubundi yo uretse umusaraba nta kindi kintu cyadutsindisha Satani rero atesha agaciro umusaraba ku buryo atari Imana nyine Imana imbaraga z'Imana ntabwo umusaraba wakabayeho kuko Satani azi ko umusaraba wamukoreye rero umusaraba wakuyeho ibyaha kandi urebye ibibazo byose dufite by'abantu biva ku cyaha icyaha twe dukora ni icyaha abandi bashobora kudukorera urebye iyo icyaha nicyo gikoresho cya Satani aracyigukoresha icyo gikoresho cye cyangwa se akagikoresha undi kugira ngo nawe agushyire muri iyo situasiyo y'icyaha umusaraba niwo washoboye kukivanaho
kuko kumusaraba niho tubabarirwa ibyaha kuko 24 aravuga ngo ubwe yikore ibyaha byacu mu mubiri we abibambanwa ku musaraba cyangwa kugitwe kubambwa ku musaraba cyari igihano cy'umugize wa nabi mu mateko ya Mose kuko Imana ari nyakuri Imana igira justice Imana igendera ku mategeko yayo ko Yesu yaravuze ngo nawe ngo ntabwo yaje kuri amategeko ngo y'Imana ahubwo yaje kuyakomeza Imana yagomba kugendera mu itegeko ryayo kugira ngo itange justice rero mu mategeko ya Mose amategeko y'Imana avuga ko umugizi wa nabi wisha amategeko yagombaga guhanwa kandi agahanwa abambwe ku giti mu gitabo cya Deuteronium mvuga butumwa kiravuga ngo 22:22 haravuga ngo kandi umuntu iryo ni itegeko rya Mose ngo kandi umuntu nakora icyaha gikwiriye kumwicisha bakamwica ukamumanika ku giti no umuntu agomba kumanikwa ku giti rero kugira ngo Yesu cyangwa Imana ikurikiza amategeko yayo kuko nayo yagomba igenda mu mateko yayo ntabwo amategeko yayo yavanaho umuntu yagombaga kuza akabambwa ku giti kugira ngo abe igihano cy'ibyaha ariko hagomba kuza umuntu udafite icyaha urebye nta muntu n'umwe udafite icyaha nta muntu utavukana icyaha utari wakivukanye ni Adamu na Eva ariko nibo babikoze rero ku isi nta muntu wundi wari kuboneka wo kugira ngo abe igitambo noneho hagomba kubona umwe utaravukanye icyaha umwana utaravukanye icyaha yari umwana w'Imana yari Yesu Yesu rero yagombaga kudupfira niwe muntu wonyine wari ukwiye kudupfira wari ukwiye kubambwa ku giti kugira ngo akureho atange ikiro cyangwa atange akore cya gihano atange ikiro cya byaha byakozwe n'abantu rero Yesu niwe watubereye igitambo Yesu niwe waduhanaguye ibyaha Yesu niwe wadupfiriye rwa rupfu twagombaga gupfa twese twagombaga abo kubambwa twabogambaga gupfa kuko twese turi abanyabyaha ariko Imana iduha incungu Yesu aza nk'incungu yacu aradupfira kugira ngo ibyo byaha bitubeho Pawulo mu Bagalatiya 3:13 aravuga ngo Kristo yaducunguriye kugira ngo tukizwe umuvumo w'amategeko ahindutse ikivume ku bwacu kuko byanditswe ngo havumwe umuntu wese umanitswe ku giti urumva na Paulo arimo arasubira muri amagambo arasubira muri rya tegeko rya Mose ryavugaga ngo amanikwe ku giti amanikwe ku musaraba rero ni ukuvuga ko Yesu yapfuye mu kimbo cyacu Yesu yapfuye mu kimbo cyacu urwo ni rwo rupfu twari gupfa twese twari kumanikwa ku giti twese twari kubambwa kuko igihano cy'icyaha twakoze cyagomba kutujyana ku musaraba cyagomba kutwicisha ariko Yesu araza none atanga igitambo yitangamo igitambo none abambwa ku musaraba none umusaraba rero nicyo gituma rero tuwuzi ni nko kuvuga ni hahandi twakiriye ni hahandi twarokotse kuko tutaba twarokotse twese twari abo kubambwa kuri cya giti navuga rero ko ukwera n'ubutabera by'Imana byasabaga bisaba ko icyaha gihanwa ariko kubera urukundo rwayo izano igihano iragitanga nkuko itegeko ribivuga nkuko justice y'Imana ibivuga ariko kandi habaho n'urukundo urukundo atanga umwana we w'ikinege abariwe ujya kuri cya giti arabambwa atubambajwa n'icyo buriya mwisi ntabwo ukuri kw'Imana ntabwo ari nk'uko mwisi kuko mwisi ushobora urabizi hari abantu bajya mu rubanza ukumva aravuga uratsinzwe urariha amafaranga 1000 undi ariha 2000 ariko ku mana haba hari itegeko ntabwo twari kugira ikintu dushobora gutanga ngo tugakanga ngo kuko hari aho bavuga ngo aho gufunga imyaka 2 natange 500 aho gufunga imyaka 3 natange ariko hari aho nta kindi twashobora gutanga ntabwo twari gutanga amafaranga ntabwo twari gutanga ikindi icyacu cyari gupfa tubambwe ku musaraba hari inkuru z'umugabo witwa Napoleon kera w'umurwanyi warwanaga mu Bufaransa gege abafaransa nibo barwanaga cyane bari bako noneho hari itegeko ko bagenda bagashaka abahungu b'abasore bakabajyana ku rugamba bakagenda bakavuga bati wowe ugende uzamara imyaka 2 agaruka bagashaka abandi kuko bangaga kugirayo
kwi volunteering ntabwo bajyagaho ku bushake barabwira ariko noneho hari nitegeko rivuga ngo wowe ubonye ugusimbura yakugirayo noneho baza kubona umusore umwe baramubwira bati eh bati wowe ugomba kujya ku Rwanda ku rugamba ahubwo ati no ati nge ntabwo njya muri yo service militaire ati ntabwo njya bati kuki ati nge nagiyeyo ndapfa bavuga bati wagiye urapfa kandi uri hano noneho bati yasaze noneho barabikurikirana bati bite ati no ati nge nari mfite mukuru wanje ati hanyuma baje ngomba kujya ku rugamba ati mukuru wanjye araza aravuga ngo hoye ngo uracyari muto ngo nturashaka wowe sigara nkugireyo ati aragenda agezeyo arapfa ati se noneho babuze uko babisobanura bajya kubaza Napoleon baramubwira bati uyu muhungu yagombaga kujya ku rugamba ariko biragaragara ko mukuru yamugendeye mu kimboke yagerayo akagwayo none bigende bite no Napoleon arabwira ati ati niba yaragiye mu kimboke akagenda agapfa ati suriya wapfuye n'uyu wapfuye ati ntaho ajya ku uyu mu mubare nkaho yagiye ku rubanza ku rugamba agapfirayo urumva na Yesu niko byagenze Yesu yaragiye aradupfira donc kuri ubu twarapfuye ku cyaha kuri wa wundi dushaka twarapfuye wa wundi uyu ufite aho dutege ntatubona twarapfuye kuko twaraguzwe twaracunguwe rero urumva iyo umuntu watugiye mu ruga wadupfiriye niwe wikoreye ibyaha byacu kuko twongeye ugasoma haravuga ngo Kristo ubwe yatwaye ibyaha byacu mu mubiri we abibambanwa ku musaraba donc Kristo niwe wafashe ibyacu byagomba kutubambisha arabitwara abibambanwa nabyo noneho akongera akavuga kuri 20 ngo kugira ngo dupfe ku byaha duhere ko tubeho mu gukiranuka imibyimba ye niyo yabakijije bavuga gukizwa ahano ntabwo imibyimba ye yadukije ntabwo ari indwara gusa ntabwo ari physical healing ntabwo ari indwara gusa iyo bavuga ngo kugira ngo ni impamvu kugira ngo donc yarapfuye kugira ngo dupfe ku byaha donc kugira ngo ni igisobanuro cy'icyabaye niba yarapfuye kwari ukugira ngo dupfe ku byaha ngo tubeho mu gukiranuka rero Yesu yaradupfiye kugira ngo dupfeho mu byaha kugira ngo dupfe natwe twe mu byaha ntibakitubona ntabwo duhari twarapfuye twarishyuye aho twari nkaho twari dufite umwenda tukaba twarishyuye urupfu rwa Yesu rero rwatukije imbaraga z'icyaha zose zatuzererezaga murumva kugira ngo dupfe ibyaha duhere ko tubeho mu kugukiranuka imibyimba ye niyo yabakijije ngo kugira ngo imbaraga z'icyaha nazo imbaraga z'icyaha zari zitubangamiye zidukandamije nazo ziveho noneho ku 25 haravuga ngo mwari nk'intama zazimiye mbere yo gucungurwa twari tubaswe n'imbaraga z'icyaha imbaraga z'icyaha zitujyanaho zishase twari nk'intama ariko intama zitagira umushumba kuko buriya niba hari ikintu bibiri tugereranya nacyo ni intama intama burya ni ibisimba biza ubwenge bukeye intama zishobora kumva intare ivuze ntizimenya ngo intare irazirya zikajya gushungera intare ikarya imwe ikarya kabiri n'iya gatatu ikaza gushungera intare ntabwo zizi icyo umushumba zimariye ziragenda iyo zigiye zirisha buhoro buhoro ziragenda zirazimira ntizimenya inzira zigarura iyo umushumba ari kure ntizibyitayeho ntizizi ibyo ari byo ntizizi kugaruka rero ngo natwe twari nk'intama zazimiye intama yazimiye rero ntabwo iba iri expose iri muri danger iri mu byago kuko idashobora kwirwanaho ntishobora guhamagara ntishobora guhunga donc ubwo iba yapfuye byarangiye urumva rero ariko umushumba niwe umenya ngo intama ye iri he intama ye akajya kwishaka intama ye akayitaho intama ye ubu uburinzi bw'intama buri ku mushumba natwe rero twari twarahunze umushumba twaravuye ku mushumba tumeze nk'intama tutazi ivara y'umushumba tutazi umwungeri tutazi uturage tutazi aho
aha amahoro aduye tutaza amahoro aho ari kuko aho umushumba atari intama nta mahoro ziba zifite ariko hagakomeza ngo mwari nk'intama zizimiye ngo ariko mukamwaragarukiye umwungeri w'ubugingo bwanyu kubera umusaraba umwungeri Yesu yaciye umugani aca umugani wa umwungeri wari ufite intama ijana afite intama ijana imwe yarazimiye imwe izimiye umushumba ntabwo yavuze ngo ewe imwe ku ijana ntacyo bitwaye oya yasize 99 zisiga inyuma ajya gushaka ya yindi yazimiye ajya kwishaka nicyo kikwereka ukuntu dufite valeur imbere y'Imana donc nubwo urumwe niyo ubumwe kwise Yesu aba yaragufiriye niyo Yesu ntabwo yafiriye abantu ntabwo yafiriye abantu ariko nje simvuga ko Yesu yafiriye abantu nje Yesu yaramfiriye kuko nje sindimi ijana ndi muntu umwe ariko yaramfiriye kuko niyo amfiriye yamfiriye nkanje njewe ntabwo mvuga ngo yafiriye abantu oya ninje yafiriye kuko nanje iyo ntama imwe yari yabuze ni njewe iyo ntama imwe itarizi ifu na ruguru yari njewe imbaraga zikya rero zikomera ku buryo tutazigobotora urumva imbaraga zikya zijya mu muntu ikaba necaye ikaba natire ikaba kamere ye ntabwo ushaka kuzigobotora hagomba imbaraga ngo kuko kuri 24 batubwiye ngo kuko kugira ngo dupfe ku byaha duhere ko tubeho mu gukiranuka kw'Imana Paul avuga neza ko Kristo yapfuye kandi abamwizera nabo bapfanye nawe azutse azuka rundi bazukana nawe tongo twe aho turobo turi byaremwe bishya bibiri bivuga ngo turi byaremwe bishya ibyakere bya ya ntama yazimiraga ntabwo tukibirimo iyo nta ntama yarapfuye ahubwo ubu turi byaremwe bishya muri Kristo iyo rero duhujwe n'umusaraba iyo twahuye n'umusaraba duhujwe n'umusaraba wa Kristo ibyiza by'umusaraba byose bibi byacu rero urupfu rubarwa iyo bavuga urupfu kenshi umuntu aravuga amukisa akavuga ngo ariko watekereza washyiramo logique ukavuga ngo iyo bavuga urupfu ntabwo ari urupfu physique oya urupfu twari dupfuye ni urupfu rwo no kwitandukanya donc urupfu twapfuye ni urwo kwitandukanya n'icyaha n'imbaraga zacyo n'ingaruka zacyo ariko hari uruhare rwacu Yesu atadukorera mu Bakorosayo ibice bitatu umurongo wa mbere n'uwa gatanu ntabwo tubisoma ariko dusome uwa mbere havuga ngo twazuranywe na Yesu ariko hakongera ngo noneho mwice ingeso zanyu z'ibyiza ngo mwice ingeso hariho natwe kwica hariho natwe gukora hari akantu dukora turitandukanya turapfa turica kwica uko niko kwa kuri nababwiye ko gutandukanya turitandukanya tukava ahabi tugana aho Yesu ari tukava ahandi hakera ntidusubireyo ntitwongere tukabona twarazimye ariko ntidushaka gusubira inyuma buriya ntabwo imbaraga zitsinda icyaha nuko icyaha mvuga twatsinze ntabwo duhora ni ukuzitsinda ni ugutsinda buri ntabwo utsinda rimwe ngo uvuge ngo nararangije uratashye uragiye birarangiye oya ugomba gutsinda buri munsi ntabwo ushobora kuzitsinda kuzitsinda ni uguhamana ni ukugumana na Yesu ni ukuba iruhande rwa Yesu buri munsi Yesu rero aradukunda Yesu aradukunda Yesu arankunda Yesu aragukunda ku buryo agukunda nkawe ndangiza hari akantu ngiye kubabwira gato umumama yagiye kureba umukozi cyangwa umupsikologe cyangwa umujyanama cyangwa umupastor agendaramo baraganira noneho uwo baganiraga aramubwira ati ariko mama ati ufite abana batandatu ati wambwira ukunda kurusha abandi umumama aramubwira ati turabizi ati bose mbakunda kimwe undi aramubwira ati ntabwo ushobora kubakunda kimwe ati tekereza neza ati nk'ubu muri aka kanya hari ushyizeho umutima kurusha abandi aratekereza noneho atekereza umwana umwe urwaye niho kuko yari ashyizeho umutima cyane
namugira rero ati ariko urabizi ati abantu ubwo abana bose mbakunda kimwe iteka ufite ikibazo ufite ishida ufite problem ati niwe nitaho muri cyo giye kurushundi urumva ati iyo hagize urwara ati ndara ntasinzire kuberawe ati hagize undi wasita watsinzwe ku ishuri ati niwe mpangayike ati hagize undi ufite ikibazo iki ati niwe mpangayike ati rero uwo nitayeho cyangwa nkunze muri ako kanya biterwa n'ikibazo afite rero na Yesu uwo ufite ikibazo areka 99 akaza kukwitaho wowe usigaye nuko ima Yesu yasize intama 99 zidafite ikibazo akurikira imwe yari ifite ikibazo Yesu nawe iyo ufite ikibazo Yesu asiga 99 hariya akagukurikira kugira ngo agukize rero n'uyu munsi niko akiza iyo ufite ikibazo cyangwa nibyo navuze ngo niyo yaba ari umwe aba yaramupfiriye umwe aragenda akamushaka akamutangaho byose kugira ngo amugare kuko uwo ni ufite ikibazo rero bene data umusaraba utweretse mu ncamake ibyiza byawo utweretse icyo wadukijije utweretse uko Yesu yitanze ku musaraba ku rupfu kugira ngo ajye mu kimbo cyacu rero dukwiye guha agaciro uwo musaraba iyo ntawe mvuga ngo agashe umusaraba ni uguha Yesu wafiriye ku musaraba ako gaciro ntabwo mvuga umusaraba nk'igiti oya ahubwo icyo gikorwa Yesu yakoze icyo gikorwa Yesu yadukoreye ni ukugira ngo kiduhe agaciro kugira ngo ataba yaragiriye ku busa ku musaraba rero Imana itugire neza tuzirikana uwo musaraba tuzirikana Yesu tuzirikana kandi ko Imana idukunda ko kandi ikunda umuntu individuellement ntabwo idukunda mu gihu muri rusange oya ikunda buri muntu buri umwe ku buryo yarari idasinziriye cyangwa igasiga abandi aho we ikaja kugushaka wenyine ikavana ikaja kugushaka huri kugira ngo igukize kuko igukunda nk'umuntu umwe igukunda nk'intama imwe igukunda nka ya ntama twabonye nka wa mwana twabonye ufite ibibazo igeze mu bibazo Imana ibe ikwitayeho urasenga ikakumva urasenga ikakugarura urasenga ikagukorera icyo kikuriza kugira ngo utekane Yesu aduha umugisha. Uwiteka Mana ishobora byose turagushimiye. Tugushimiye amagambo utubwiye. Mana igira neza n'amagambo umuntu abavuga mu ncamake. Ariko Mana abwirwa menshi akumva ba nyirayo. Mana tuba twumvise ko umusaraba. Niyo watubwira gusa ngo umusaraba. Mana twakumva byinshi kandi turabyumvise. Kuko ugenda inyuma y'ijambo ryawe ukarisobanura kandi ukariyuzuza. Urakoze rero uduha umugisha. Kandi Imana ishobora byose udukomeze twese kugira ngo icyo gikorwa cy'umusaraba dukomeze tugizirikane tujye agaciro gikwiriye ku bwa Yesu Kristo umwami wacu. Amen.